ko ni muri ecosystem. Niba ari peer to peer, umupiyoni agiye kohereza undi azajya amwohereza payi zidafite limit. Umuntu wawe mire kumwohereza payi zigera kuri payi 1000, payi 100 ngahe zikajya muri wallet, kubera ko umunsi nawe azajya kuzibikuza muri fiat money azahura na ya limit ya banki yiwabo cyangwa se ya inflation y'igihugu kiwabo, uko ubukungu bwabo buringanira neza cyane. Ngira ngo ibyo bintu byose uko babisetinze muri system ari byo providinga ama coding yose yagiye ubakwa, cyane cyane ko sose yagiye ashyiramo, yewe nayo Dr. Nicholas yagiye verifyinga muri blockchain, byose bigende bitanga amakuru n'umutekano kuri buri konti ya buri muntu neza cyane mu bintu biba byoroshye. Ibyo ngibyo rero ndatekereza ko buri guverinoma nta kibazo kimwe izagira, kubera ko buri guverinoma n'ubundi byanga byakunda izaba ifite system yayo mu cyo bita KFS, ndetse inafite na pay yagenewe twagarutseho bushize zingana miliyoni 2 babahaye, ku buryo nta mafaranga azaba menshi muri buri gihugu, kandi bazafite uburyo bagenda baya controller, baya providinga kugira ngo byose baje kuba byagenda neza cyane. Iyo ngiyo ni pay twabashije kuba twamayininga umunsi ku wundi, twabashije kuba twageraho uyu munsi imyaka 6 tumayininga, ikaba ibakiye ku bintu byinshi cyane. GCV igomba kuba yakwemezwa kuko twamaze kuyemeza twebwe nk'uruhare rwacu twakoze mu kuyitora, ndetse twakoze ibishoboka byose kugira ngo ibashe kuba yagerwaho, ibashe kuba yatsinda ku kigero kigera kuri 80% by'amanota yagaragajwe muri transactions zagiye zikorwa muri blockchain, aho buri muntu wese yagiye abasha kuba yakorezanya amafaranga na mugenzi we kugira byose bibashe kuba byagenda neza cyane. Ibyo ngibyo bigatuma agaciro k'ifaranga ryacu rya payi GCV. Ese ndibaza guverinoma, leta zizashobora guhandoringa icyo kibazo cya limit dufite. Buriya buri muntu wese muri wallet ye, muri wallet yo mvuze wallet pay, ira wallet yubakiye kucyo. Niyo mpamvu nakubwiye ngo niyo wallet yonyine kugeza uyu munsi ifite KYC. niyo wallet yonyine ifite KYC. Yes. Iyo KYC rero dufite uyu munsi muri wallet yacu ibasha gutuma bamenya makuru yawe, bakamenya buri transaction urimo urakora na buri kintu cyose ugiye gukora cyangwa se werekejeho umutima, kubera ko AI ni kimaze kumenya ngo ese ubundi ubu ngubu buri muntu ikintu akoze gishatse gusobanura iki. Niba wibye umuntu, system imenya ko umwibye. Niba uguze product muri ecosystem, system imenya ko waguze product. Ibyo bintu rero AI bihuza gutyo ibasha kugaragaza ko amakuru yawe yose yakusanyiriza hamwe muri blocks yayo, ikabasha kugaragaza icyo ukoze n'icyo utakoze. Ibyo ngibyo rero nibyo bizatuma buri banke yose cyangwa se buri guverinoma yo tuvuze banke tuvuze bara central bank, iyo central bank yifashije ya makuru yawe, ibyangombwa byawe byose ufite kuko wakoze KYC, ibashe kukuha uburenganzira bwo kwihuza nayo. Urabizi kugira ngo ujye gufungura banke no kufite irangamuntu, iyo ID yawe nujya kunyura muri Payblows ugiye kohereza amafaranga muri banke, bizasaba gukoresha icyo bita on and off ramp. Ziriya zirimo hariya ziguhuza na banki. Uyu munsi muri watu dufitemo Binance, kandi iyo Binance mu by'ukuri hari bigo idakoramo mu Rwanda no mu Burundi n'ahandi hagiye hatandukanye. Ariko siyo gusa, ejo ndi turaza kubona n'izindi ziza kujyamo, kuko zose zigaruka zikisanga kuri Stellar. Stellar nicyo bifite icyo bita Stellar Ankura, ibasha guhuza ama banki yose n'amaroko payment y'uwanyu. Uyu munsi ushobora kuba twarasaze Binance itari korera mu Rwanda, ariko izagenda yagura ibihugu, ni nako basobanuye, ushobora kusanga ejo nigeze mu Rwanda. Ariko kuri Binance y'ubwayo kugira ngo iguhuze na banki nuko ushyiramo ID card yawe ya banki yawe, niba ari Mastercard cyangwa se Visa card ukorezaho amafaranga, automatically stable coin ya uzakenera kubikuza ujya gushyira kuri ID kuri card yawe, kugira ngo weze muri banki hari limit isetinze kuri iyo banki basanga bagenderaho. Iyo limit ntabwo banki izayihindura rero. Aho hino niba ugiye dejo no bugiye kubikuza amafaranga ari kuva muri Binance, kuko wamaze kohereza muri Binance cyangwa ugiye gukoresha, anyure muri Binance nk'umuhuza ihita igujyana muri banki yawe. Hari limite zisanzwe zirimo hariya rero. Ayo mafaranga nujya kubikuza, guverinoma mu kuyihandoringa no kwizaguha amafaranga ahwanye nayo isanzwe yemerera abantu kubikuza. Iyo limite isanzwe ivaho. Ejo twasobanuye ko bashyizemo ko payi 10 zizajya zibikuzwa mu gihe kingana byubuze n'amezi 3 cyangwa se umwaka.
ariko hakaba harimo minimum and maximum. Maximum basetinzemo ko ibyo ngibyo bivuze ngo bari basetinze bivuze ko bashobora kubihindura bakabiganya cyangwa bakabyongera. Gusa imibare dufite muri system ni uko muri zo payi 10 bagaragaje ko byuze mu gihe cy'amezi 3 utagomba kurenza 0.18 bya payi. Kandi bandikamo ko izo 0.18 za payi none bazashora mu mushinga babona ko ufitiye inyungu akamaro abaturage ndetse nawe bafite innovation isi yose ikeneye. Wa mushinga uzaha abantu benshi akazi kandi abantu ugiye guha akazi bakaba ari abafatanya bikorwa kuruta ko ari abakozi bawe, kuko buri muntu azaba afite amafaranga ye ntabwo azaba agikeneye kugukorera. Azaba afite business, hari amafaranga maze gusobanura y'ukuntu twabonye mu madeni. Rero niba bazamuye tarifu ku bicuruzwa byo hanze bisanga mu buzima bwa buri munsi, abantu bakayimurira hariya ni zira ko nizo zigiye kubika amafaranga menshi cyane. Kandi izo kone Donald Trump yazisetinzeho mu cyitwa Rainbow Coin, amafaranga yubakiye kuri system ya KFS ni XRP, XRM na Arigano yato na XDC na Pi Network zigiye zitandukanye. Izo ngizo zifite tarifu yo hasi 0. Nuvuga ngo ahantu bayashyize noneho bazasanga badakina no gusora. Batekereza ko azakuramo akagarukana bari kumucharginga. Aragira ngo ahombye isoko risanzwe byose nibamara kwimura amafaranga yayo bayishyira muri cryptocurrency zisanzwe. Niyo mpamvu umunsi barimo bashyira ifaranga rya stable coin kugira ngo buri muntu wese ugiye kuba yahaha iyo misoro. Rero uyu munsi turimo turavugana niyo misoro Donald Trump batubwa bagomba gusubiza buri muntu wese. Kuri umuntu wese uvutse ira code ibirimo amafaranga ye iba yanditswe ko igare amafaranga yanavutse ku muntu. Ayo mafaranga bagenda kuyaba. Ibyo bibera muri buri gihugu, muri buri gihugu cyose. Niyo no ngo hari ibihugu bitazi iyo system ko ari uko yubatse. Na n'uyu munsi IMF ikabahatira kubaha inguzanyo buri munsi kandi amafaranga ibaha na amafaranga menshi cyane. Kandi ibahaye ibyo ibahaye ayo mafaranga none ntago birangirira aho ngaho, indabasaba kuyinjiramo ihita zigashinga hehe ibirinduri wabo hose bakashyira abasirikare bazajya bakurikirana ibikorwa byabo byose. N'abandi n'indi miryango bahaza bakatereka yikorera yigenga igomba kugikurikira, bakaza bagashyira ibikorwa byayo wanyu bakahakora ku butaka bwanyu bakakora buri kimwe cyose umusoro wose bakajya bafata babohereze wabo. Ari nabyo biba muri Kongo batunda amabuye bayajyana. None se buri muntu wese wavuze bakamwandika muri civile, iyo bakwanditse muri civile rero ntabwo birangirira aha ngaha. Nibyo nagiye kubaza, ntabwo birangirira aha ngaha. Buri mutungo wose izina ryawe ryose rita rizamuka rikagera muri bantu bose system umaze gushyirwamo raporo igomba kugenda. Bivuga ngo ibintu byose amakuru menshi cyane ugeze uhuye wenda n'umuntu wakoze nubwo ashobora kubikubwira, akuye n'umuntu wabaye umupadiri akaba i Vatican ariko akorera aberamo, yakubwira amakuru menshi cyane ukomerwa. Hari ahantu bafite buri bakunzi b'Ihumure TV ndabasuje cyane, mbifurije ibihe byiza, mbifurije kugubwa neza, Imana ibahe umugisha. Nk'ibisanzwe ndikuzo Emi, ndanezerewe ku bwanyu badukurikira ku Ihumure TV, mbasabiye umugisha. Mwarakoze cyane mwe mwakoze subscribe, nawe utarakora subscribe uyikore kugira ngo tubane muri biganiro byacu bigiye bitandukanye. Turibanda mu biganiro by'ubukungu, turibanda mu biganiro by'iyobokamana. Nzi neza ko nawe ari ikizungukirwamo. Ku bantu bashaka kwamamaza rero ku Ihumure TV ushobora kuduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri telefone yacu 0788347197 cyangwa 0788605044. Tugira serivisi zigiye zitandukanye rero, kandi nzi ko izi serivisi nawe urazikenera. Kuba afite ibikoresho byo mu rugo harimo firigo, cuisiniere, televiziyo, microonde, water dispenser, ndetse n'ibikoresho byo mu office, ama computer, ama scanner, fotokopieze n'ibindi, n'abakenera kamera z'umutekano kandi muduhamagare. Hanyuma tubahe abatekinisiye babizerwa babafashe kugira ngo ibikoresho byanyu bisubire kongera kuba bizima. Mu biganiro byacu bya buri munsi dukunda kwamamaza, dutanga nimero za telefone 0788605044. Uduhamagare, hanyuma numara kuduhamagara tukoze umutekinisiye firigo yongere kuyigira nshyashya, bongeye kuyigira nzima, cyangwa se cuisinieri. Kandi ahangaha turashiramo icyo nakwita ubumuntu, tugukorere udafite impungenge z'umutekinisiye.
reka rero tuze kwakira umutumirwa wacu kumwe na Showamu. Rero tugarutse mu kiganiro nk'uko nari mbikubwiye, nongeye kumwakira ariko noneho hari umuntu umereye nabi ati ujye umwakira dusuze muri yandamukanyo yandamukanyo yawe barayinyishyuza mbabara turamutse kwako indamukanyo bayikundira iki ntabyo nzi ariko buriya hari akantu abantu bazi ku muntu. Okay, ni Showamu Pilot and Star Development Foundation, GC Counter Ambassador and Biso Peter Marketing Manager Rwanda. Hangasomwe kangatanya tureba mu makaraja atandukanye kuri Pioneer Network n'ibindi bigiye bitandukanye tumanuka kugira ngo tumenye aho isi yacu yerekeza naho igana muri web gatatu ndetse na Counter Financial System turi kumwe. Okay muvado urakoze cyane kuko unyijije abantu babigishuzaga. Yes, turi ku rugamba rutoroshye rwo gusa naho hari byo tugaragaza. Ubushize twagarutse kuri GCV, ngira ngo uko bigenda bikurikirana buri munsi n'abadukurikira bagenda babona ko tubagezaho amakuru meza nk'uko bivuze kandi yizewe, adufasha mu ikoranabuhanga ry'ubukungu cyane cyane ko turi kwinjira muri web 3. Hanyuma abantu bakibaza bati muri web 3 ko bigaragara nkaho isi izaba itagikeneye abantu benshi kuruta uko yakoresha AI, hanyuma n'amafaranga bikisangamo. Hanyuma rero uyu munsi wenda turi buze kugaruka ku bintu bitatu. Turi buze kugaruka kuri GCV, hanyuma tuze kugaruka no ku bantu bagomba gutangira kuyikoresha cyane cyane mu kwishyura mu bihugu bigiye bitandukanye cyangwa se na serivisi zitandukanye. Ariko mbere gato turi buze kubanza kwinjira nyirizina muri quantum system cyangwa se financial ugiye kwitunyuriramo. Hanyuma turi buze no kugaruka kuri Stellar nyirizina, niba Stellar network na Stellar blockchain, Stellar wallet, ibyo bintu byose kugira ngo uze kubitandukanya. Kare muvandi, reka tubanze twinjire muri KFS. KFS ni iki, natangira gute, na igifite ihuriye na Nesara cyangwa Gisara? KFS Quantum Financial System yongewe ni system y'isi yose. Yazuze ngo system y'isi ntabwo ari ya company runaka cyangwa se ikigo icyo ari cyo cyose, ubwo ni system y'isi yose. Ariko turakomeza wambaye neza musa. Uzanize nzoke nsanya. Yewe ubundi iri ni ibara ryanjye, nkunda kugendana naryo cyane ubundi. Shaka kuvuga ngo ni ry'abakobwa ariko naho byanditse. Nanjye bindabikora. Naho byanditse ngiye nikondera amabara nk'aya. Ubwo rero ira KFS ni system isi yose igomba kwimukiramo ku bijyanye n'ubukungu. Si n'ubukungu gusa, n'ikoranabuhanga ryose. Iyo web gatatu turimo turavuga idufasha mu bintu byinshi cyane. Uvuga ngo ni system ifasha umuntu kugira isi umudugudu. Ukaba ufite isi yawe umuntu mu biganza byawe, ukabasha gukora buri kintu cyose ushaka, ukagikora utavuye ahantu uri, nta gihe kinyuzemo, nta gutega ngo ujye kureba umuntu ntaki, ahubwo byose ukabikora aho ngaho muri application imwe gusa. Kugeza umunsi application imaze kuboneka irimo ibintu byinshi cyane Pioneer Network, kuko niyo ya mbere ubundi igomba gutanga serivisi nyinshi cyane ku bantu bose kugira ngo binjize muri web gatatu cyane cyane kuri KFS. Niyo mpamvu unajya muri Pi blockchain uza gusangamo yubakiye kuri cyo bita kuri Quantum computer. Ibyo byose bikaba birimo hara kugira ngo ibashe guhuza isi yose, ibintu byose bishyire muri system imwe, maze buri muntu azajya abona ikintu atarinze kuva aho ari cyangwa se atarinze gukererwa kukibona kandi cyo gutonda nta ibintu by'imirongo twarabyibagiwe rwose. Ubu ngubu KFS ni ikintu cyambere yaje gukurikiza. Ikindi kintu cyambere yitaho cyane ni kubijyanye na cryptography cyangwa se synchronized iri crypted. Iyo mvuze amagambo rero crypted, synchronized, cryptography, cryptography ni uburyo blockchain uburyo iba yubatsemo ishusho yayo y'ukuntu ibintu byose basha gucunga umutekano ishingiye ku kuntu gende hererekanya amakuru hirya no hino. Nicyo muri rusange cryptography. Ariko iyo tuvuze crypted no ni uburyo basha gufunga ya makuru yari ifite. Hari uburyo iri kugenda hererekanya amakuru, hari n'uburyo ugomba kuyarushingira umutekano, ari byo bita crypted. Iyo yari synchronized no kuvata ya makuru yose kagenda yahuza buri makuru y'umuntu ikamuhaye n'undi kamuhaye itagiye bitandukanye, kubera ko amakuru yafashe ka synchronizinga kuri blockchain yo muntu cyangwa se kuri wallet ye. Ibyo bintu uko bitatu rero cryptography yubakiye kuri ya Quantum ibasha kubihuriza hamwe byose kandi kabishyira ku mutekano ukomeye cyane ku buryo nta muntu ubasha kuba yayihakinga. Ari nayo mpamvu muri web gatatu turimo uyu munsi cyangwa turimo turinjiramo abasikamo bamaze gushya nta buryo bazongera kubasha kwiba umuntu cyangwa se ngo bamuhakinge, kubera ko Quantum ni ikintu kigari cyane kinagimanuka kikagera kuri DNA zawe. Niba ushyizemo fingerprint muri phone yawe ntitwara urutoki gusa cyangwa se imirongo iri mu rutoki, ahubwo igatwara n'uturemangingo twawe. Uravugisha ukuri? Ku buryo ari umubyeyi wawe, ari umupapa wawe, ari umwana atabasha kwinjira amafaranga y'undi muntu.
ayo mafaranga aba ari ayo ku giti cyawe ugomba kuyafungura. Niba ukoreshamo face ugakoresha finger ID cyangwa se isura yawe igatwara imboni ya nyayo atari kuvuga ngo yabonye isura yo hanze gusa, ikagera kuri DNA zawe kubera ko ari KFS Quantum Financial System, ikabasha kwinjira mu bintu byose ku buryo buri muntu aba afite umutekano wuzuye, ari utumanuka kuri ya corruption twavugaga. Ibyo ngibyo byose kandi byo bituma bongera kuvuga ati uburyo yubatswemo cyangwa se uburyo umutekano wayo ukomeye cyane, ibasha kumena system bahasikamo bakoreramo cyangwa se blockchain y'ubwa yatangiye ya Bitcoin ikabasha kuyimena ikayihakinga ikabikoramo ibintu byose. Ibyo byose niyo KFS turimo, noneho hakongera ko ibumbiye no kuri ibyo bintu byose bigatanga kwihuta kandi no ku giciro gitoya. Ushobora kuvuga ngo ibyo bintu byose bihuriramo gute cyangwa ibigeraho ite? Ibyo byose yifashisha satellite, iyo bita Starlink satellite iri mu kirere yo mu ruganda rwa SpaceX cyangwa se kwa Elon Musk, kugira ngo ibashe kuba yagera buri inguni yose y'isi, ibashe gutanga network. Kugira ngo twagiye tubona ko Elon Musk yagerageje kugenda yohereza za system ze za internet muri buri gihugu byinshi cyane maze kuba yageramo ya Starlink satellite ya network. Ya network rero igufasha kuba nta munara ukeneye hafi yawe, nta na kimwe, nta aho kufite kaka disk gusa, aho waba uri hose ukabasha kwikorera akazi kawe nta kibazo cy'umuvuduko wa internet ufite. Nta no kuvuga ngo inkuba zabaye ngo hazi biza bituma ngo iminara ngo isenyuka ngo burarezo hara ntibikora, ngo turi gukora ngo networking, ngo turi gukora ngo niba mugiye korepara ngo n'ibiki byose barabikoze, ikongera igakunga hara cyangwa se ikibanda ku kintu cy'umuriro wayo, ikoresha umuriro usanzwe electric ndetse igakoresha n'umuriro w'amashanyarazi w'izuba. Ibyo byose bigatuma ikintu cyose waba urimo urakoresha udashobora kuba wabura umuriro ngo cyangwa se ngo ube wazima. Niba amashanyarazi abuze urakomeza ukoreshe ay'izuba. System zose ziba zirimo mu bikoresho byose bya Starlink cyangwa se byagiye yibandaho cyane, haba kuri iyo minara iri mu kirere y'izo satellite, haba no ku ma device asanzwe za quantum phone, za computer phone. Tunategereza ko bazaziduha uko ese ko tuzahindura ntuza ama device tugomba kuyahindura, kuko ayo ma device tuzahindura nta nubwo tuzayagura, bazayaduhera ubuntu muri gahunda ya Jesrana n'Esara, nayo turaza kuyikomozaho. Ariko se wavuga none ngo ni ubuntu, kubera ko hari amafaranga tuzagenda duhabwa muri Jesrana n'Esara aturuka muri birthday zacu yaza kuri certificate y'amavuko yacu. Amafaranga twagiye kwibwa cyangwa se dutwarwa mu buryo butari ubwanyabwo, aribwo bushingira ku madeni twagiye tujyamo muri Jesrana n'Esara. Ayo mafaranga ni amakonti arimo amafaranga yacu menshi, nayo bazagenda bifashisha bakoramo izo device rero nkuko bavuga ngo KFS ifite umutekano uhambaye cyane, ashobora kwica blockchain ya Bitcoin. Bishatse kuvuga ko izo system zabo zitabasha gukorana niyo KFS. Bisaba rero ko KFS no bayikora device zigezweho zibasha kuyakira, gifite n'ubwo bushobozi bwayo. Ari nayo mpamvu bakoze icyitwa Quantum Phone. Quantum Phone ya mbere ni Elon Musk wayikoze, Tesla Model Pi yayikoreye Pi n'ubundi, ariko si yo yonyine, hari n'izindi nganda zagiye upgrading amafone yazo nka za Huawei na za Samsung, harizo zagiye zikora. Izo ngizo zikazubakiye kuri KFS cyangwa se kuri Quantum. Izo phone rero zitwa Quantum Phone ni phone tuzagenda duhabwa kugira ngo tubashe kwinjira muri system ya KFS, kubera ko ino system ya KFS ntabwo yabasha kuraninga muri device dusanzwe dufite, yaba computer cyangwa se telefone, rwose igira megahertz, kubera ko yo inashingiye kuri guhera kuri giga kuri rantuze gusubiza hejuru ya internet, kuri 5G gusubiza hejuru kugeza kuri karindwi. Ntabwo ikora gusubiza kuri 5G gusubiza hejuru kuri karindwi. Ibyo byose rero zino device dufite, nujye kumva ko mu Rwanda amaze kugera phone za 5G ariko ziracyari nkeya cyane, ariko ihera byibuza aho ngaho ikazamuka. Urumva rero izi phone bisaba kujugunya bakongera bakaduha izindi zibasha kuba zagenda nayo, kugira ngo tubashe kugira ya internet y'umuvuduko wihuse kandi udafite ikibazo cya network iyo ari yose. Yongeye ko ari KFS rero yabashe kuba yahurizwaho ibintu byinshi cyane, harimo cyane ya finance, kuko igiye kutwinjiza mu cyitwa financial freedom, aho buri muntu wese abasha kuba yagira iki, yabasha kwisanzura kigenga ku mutungo we, ariko none wa mutungo ushingiye kuri ya mategeko dora tugarukaho, ku buryo yakoresha icyo ushaka cyose, kube wahemuka cyangwa se ngo yakoresha mu bikorwa bitemewe n'amategeko, ahubwo kubera ko wakoze KYC yawe babashe kuba bamenya
n'amakuru ya yose ku buryo ikintu cyose wakora bagihagarike kitaraba cyangwa se n'ikintu baba bagufate ntaho kiragera kitarangiza ibintu byinshi cyane. Iyo ngiyo niyo KFC turi kwinjiramo rero igomba kurandika muri web 3 ikaba ituruka cyangwa se ihagarariwe n'ikigo cyitwa Global Military Alliance aricyo kimanaginga. Icyo kigo kikaba kiyobowe byibuze n'abagabo 3 ariko n'abandi bose bagiye bashamikiraho bya bihugu bikomeye cyane. Abambere ni Donald Trump, Putin na Xi Jinping bakorana mu cyitwa KFS cyangwa se Military Global Alliance. Nibo bagomba gutanga rero icyo kintu cya KFS. Ukiraho ubushize rero bivuzeho ko aba bagabo 3 ko numvishemo military nuvuga ngo bayikoreye igisirikare. Hari igisirikare gisanzwe giharigisha ngo umutekano wa perezida wa Amerika n'ubundi ariko noneho bagika ku rwego rwo kuvuga ngo ni perezida wa Amerika gusa ugashyira ku rwego rw'isi yose cyitwa Global Military Alliances. Iyo gisirikare bafite gahunda ndende ubwo twaba tugiye kwinjira mu bindi byitwa New World Order izaza nyuma y'imyaka ya 2030 gusubiza ejo bw'amategeko azatangira ko implemented ariko niyo muri New World Order ubundi gahunda ihari nuko ku isi hagomba kuba igisirikare kimwe gusa ku isi yose hagomba kuba igisirikare kimwe gusa kigomba dafite abo gihangana nacyo Amerika izakura base zayo hano hose zifite zitahe bajye wabo sikare bajye wabo none bakoresha igisirikare gifite umutekano ushingiye kuri KFS ku buryo barinda babasha gukurikirana amakuru y'isi yose. Niyo mpamvu harimo ibihugu bikomeye cyane. Ejo ndi Trump yavuze ko yivugishije ko agiye kuronshinga umushinga wo kugira ngo abashe gushyiramo ibitwaro bituma igihugu ikirere kibatabasha kukirasamo ngo baba barasamo bagiye kongera umutekano ari none nakora umutekano bakiye kuri za KFS hejuru mu kirere aho babasha gukontorora buri hantu hose ashobora kuva igisasu cyerekeza iwabo. Ariko ibyo bintu byose kuko aza kurema arakoresha isanzure aza kuba arimo arakoresha isanzure n'ibyo mu bindi bihugu nyuma cyashobora gufata amakuru y'abandi bantu. Ibyo ngibyo abayobozi bamwe barabyanze barisaza cyane ngo babye utangiza intambara y'isi ati kandi iyo kevi icyo gikoresho cyawe ugiye gushyiraho hejuru kibasha kuba cyadetectinga ahantu hose ajya uturuka igisasu ushobora kuba waduhaka ukajya uhagarika ibisasu byacu tugiye kohereza ahandi cyangwa se ukivanga muri gahunda zacu ati waba ugiye kudukontorora ngo byabisaba ko natwe tugenda tugahanganira mu kirere isasu ngo intambara igezeho niyo mu kirere gusa bakoresha ikoranabuhanga. Ibyo ngibyo rero ariko nubwo babyivugishije aho ngaho bivuga muri politike tubona uyu munsi buriya uyo ushaka kumenya amakuru neza agezweho uyu munsi ya politike ntabwo ujya muri ari amakuru tubona kuri televiziyo za CNN n'izindi hari abavuga y'abayobozi bashaka ko abantu bamenya ndabyumva rwose niyo bavuga rwose ariko ahandi hantu ushobora gusanga amakuru neza ni muri Telegram aho baba bari kuvuga ibintu byanyabyo bigiye kuri system cyashye bagezeho. Rero iyo twinjiye muri politike hano isanzwe muri iki gihugu mu bihugu bisanzwe ho bari kuvuga amakuru bakeneye ko abaturage bamenye ariko no hanze hari kubera iki mu hanze rero harimo babayobozi 3 bamaze kuvuga ariko iyo bagarutse muri ino si yacu bagutwereka ko bahanganye ariko bajya muri rasi bakamo barakorana kuri systeme igiye kuza guhindura imikoranire y'isi. Uvuga ngo rero utabikurikiranye ibyo bishobora kuba byagucanga ukagera imwe nanga ukivanga bikagucanga ukanabivamo cyangwa se ukivuguruza ariko ugomba kumenya ngo amakuru ngiye kwakira nayo mu kiye gice nayo mu gice cyo tubarizwamo cyangwa ngana nayo muri kira gice kindi bashaka tutarahabwa umurongo wacyo kuko icyo ngicyo umusuzajya bwo muyoboro ni igihe bazamaze gufungura cyitwa EBS Emergency Broadcast System igomba kugitanga amakuru y'isi yose direct ku ma device yacu amatelefone n'amamashini tukakira ama notification ngo bazayifungura mu cyitwa 10 days of the darkness cyangwa se iminsi 10 y'umwijima ari yo minsi tuzamara turi gukurikirana gahunda yose yo mushinga wa KFS ibigibi mu gihe kigera ku minsi 10 cyangwa se 13 abana batubwira ngo tuzabika ibiryo tuzifashisha cyangwa se tuzatuma turarya muri iyo minsi kubera ko nta kintu na kimwe kiza kirimo kirakora banki zajaminze ama credit card amamashini yajaminze atabasha gukora ibintu byose bya online bituma barakora bigusaba ko ufite amafaranga cyangwa se ibintu ukanya wamaze kuba wahaha. Ibyo bizabaho kubera kugira ngo badusobanurire no KFS igihe cyako ko kigeze n'ibindi byose bagiye bateganyijemo kugira ngo bimuke. Uyu munsi bari mu myiteguro yo kugenda bimura buri kantu kose bakavana muri web kare bakagena muri web 3 uwo munsi roza warona ari kuzimya web 200% tukinjira muri web 3 web 3 rekuyemo ibyo byose maze gusobanura hose rero bakeneye kubidusobanura iyo minsi yabaye blackout ni blackout ariko nanone yo kudusobanura noneho ibintu tugiye gutangira gukoresha ukuntu bimeze uko tugomba kwitangira kubikoresha ariho bazaduha impanda yitwa bayise impanda yitwa EBS Emergency Broadcast System igomba gutanga amakuru kuri telefone ya buri muntu hahandi zino televiziyo dufite zose zizazima none hakazamo ca nimwe gusa twereka ibintu bakeneye ko tureba izo ni video tuzamara ni ama video agera kuri 3 buri video tuzatuyireba amasaha 8 ku munsi turebe video 3 video imwe ingana amasaha 8 no kuri telefone hose
ku ma device yose ku ma telefone zose twashyira notification ahantu hose ugiye wagugore ngo usange aha kintu uri kubona nibyo byonyine gusa akeneye kutwereka gahunda yose tugiye kwinjiramo ukuntu imeze ibyo ngibyo biri mu cyo bita emergency broadcast system izabitangaza ibyo ngibyo rero nibimara gutangira iyo video izajya imara amasaha 8 ku munsi turebe video 3 zihura amasaha 28 umunsi wose twongere kugeza mu minsi 10 cyangwa 13 turi bazi kutubwira no iyo system yose ukuntu imeze no kutugomba kuyikoresha kugira ngo tumenye ngo amafaranga tugiye gukoresha turayasanga amahanga niho hazazamo za KFS manavuga za Kanta mu wallet nibwo bazarimo baraziduha zirimo aya mafaranga yose namaze gukomoza mu kanya by'amadeni n'ibindi byose ibyo byose rero biri mu mushinga wa KFS mugari cyane ako bikiri inyuma byinshi bitaratangira gusobanuka ariko nanone bigeze kure cyane nagiye mbigaruka mu biganiro byose nakoze kuri Piperoute Rwanda abantu batabizi bajyo barabibona kuva maze kuri ibiganiro birenga 100 byose nagiye nkomoza kuri ibyo bintu byose ibyinshi cyane ibyo byose rero no kugira ngo batwimure batuvane muri system turi mu munsi twinjire muri system cya igomba kuha icyo bita financial freedom kuri buri muntu wese ku mutungo we hahandi bazakavuga ngo amafaranga ngo ntabwo tuzaturutse ngo tugiye kuyafunga cyangwa bakakublokira umutungo cyangwa se ukabona nta n'ikintu wakoze bashaka kwiyenza bakagufungira ibintu kugira babitware nabyo bijya bibaho ibyo byose nibyo bintu buri muri financial freedom nta muntu uzamenya gukora ku mutungo wawe ariko nawe uzaba uri control 100% binyuze kuri cya kintu cyitwa quantum ledger kibasha gusobanura business ya buri muntu wose ikintu uguze kigaragare ahubwo aho unyuze hose hagaragare kubera ko iyo KFS cyangwa se Starlink satellite basha gufata amafoto arenga 3500 mu isegonda buri kintu cyose ukoze bahita bagihuza na ID yawe bahita bakurikirana bakamenya n'ibyo utunze byose na buri kimwe byose kugira nta mushobora kuba wakwiba impamvu nta muntu wakwaka umutungo wawe nuko maze gusobanura ko ushingiye kuri KFS aho umuntu aje yafungusha DNA cyangwa se fingerprint ye nta wundi muntu ushobora kwinjira mu mutungo igihugu kiramutse kigukeneye amakuru se ni nkako kaya nyine amakuru aho ngaho turongera tugaruke gato amakuru no kugenda buhoro kuko zino social media zose zisanzwe zihari ama Facebook WhatsApp n'ibindi bifite ukuntu bitanga amakuru atemewe cyangwa se bitanga amakuru y'abantu bashobora kuyatanga ku nyungu zabo cyangwa se mu rayacuza cyangwa se ku nyungu za politike kandi barabibemerera ariko nubwo hari amakuru batemeye gutanga ibyo ngibyo bari akazi kabo kibanga utamenye nyine uko ako ntibaba leta ntiyagushaka amakuru ngo yabure ari nayo mpamvu Telegram yahiswemo ko izakoreshwa mu byo bita KFS kubera ko nyira atajya atanga amakuru yayo kubera ko atajya atanga amakuru y'abakiriya kubera ko iri encrypted Telegram buri muntu wese ayifite iCloud imubikira amakuru ye ntabwo ajya no muri servers avuga ngo barayatanga hirya buri wese afite synchronized wallet ye ibikwamo amakuru ye yose buryo nta handi hana barimo wowe ushaka uyakuramo ukayishyira muri galeri yawe ntabwo ajyamo hariya ikindi ibasha kwakira abantu benshi cyane mu groupe yayo cyangwa se mu community kwavuze ko igera ku 200 muri groupe yayo ijyamo abantu 200 bigeza WhatsApp zijyamo 1025 wakora community kajyamo 2000 cyangwa 5 bitewe nuko wayifasha ibyo ngibyo rero ntabwo WhatsApp izo social media zose amakuru yose ajyamo hariya bo babasha kuyacuza ariko Telegram kuko itabasha gutanga amakuru n'ubundi abantu bashinzwe KFS aho uramutse ukoze icyaha icyo ari cyo cyose nkuko tumaze kubivuga ngo amakuru yose azaba ari digital buri gihugu cyose kigomba gutangiza umushinga wa ID iri digital iranga muri yacu digital kirango n'u Rwanda ruraze gutangaza ko ruzayisohora mu mezi 18 ari imbere muri 2026 ibyo ngibyo rero no kugira ngo amakuru yose ababumbiye hamwe kurya ikintu cyose wakora bahita bayahuza nawe leta bakabasha kukubana gukurikirana muri make nta kintu cy'ushobora ko wakora ngo bakubure kubera ko blockchain ibigugaragaza buri mwirondoro wawe wose ahubwo ikintu batabasha kwaccessinga ni umutungo wawe kwa bawo kujya ngo bawukwake ahubwo niba ukoze icyaha baragukurikirana kw'icyaha ni gatozi cyo cyaho kibazwe nkaho ku giti cyawe aho kugira ngo wafunge tuvuga niba bagufungiye nk'uruganda wenda kuko wenda basanze waranyoreje imisoro cyangwa se waragize iki akaguhagarika cyangwa se kuzindi mpamvu runaka tutazi kandi ibintu barabihagaritse icyo gihe wewe wabaguhannye ariko niba ari ufite company ni cyane ufite abantu benshi wahaye akazi abantu bose babigendeyemo kandi baze ari we uzi kuzira icyaha cyawe niyo mpamvu rero icyo kintu kitwa KFS cyangwa se financial freedom kizagikurikira umuntu ku giti cye umutungo w'umwana w'umwana wawe buri kimwe cyose kibo kwacyo nibaguhane ku giti cyawe none niba hari n'amande bagucharginga bayakure ku mutungo ariko bose batawujyanye kuko ejo n'ejo bundi ibyo byaha bizahanagurwa cyangwa se ibihano byawe uzakora bizarangira ugaruke mu bintu byawe ninde wazanye iki gitekerezo icyo gitekerezo kiri mu cyo bita KFS mo turavuga nyine cyatangijwe n'abitwa ba John F Kennedy mu 1880 gutyo
nicyo Donald Trump yaje yuzuza. Jeff Kennedy n'abandi bayobozi bagiye bakorana batangizaga uwo mushinga bakabica bikarangira batagezweho. uwo Amerika nibo bicwaga na deep state nibo bicwaga na deep state ko bari kugaragaza ko bagiye guhindura impinduramatwara. Ni igitekerezo cyatangiye kera cyane ariko abaperezida bagiye babigerageza bagiye bicwa. Donald Trump rero aho yagarukiye rero we yaje arimo arabishyira mu bikorwa aho bigomba kuba bigeze. Ariko zo vuga ngo ejo bundi nibwo atangiye kubishyira mu bikorwa nanone bamaze igihe kirekire babyubaka. Niho ugiye muri wallet zacu za Pi usanga muri blockchain ibintu bashyize mu myaka 12 ishize muri Pi blockchain. Vuga ngo system bamaze igihe kirekire bubaka batuje noneho bageze igihe cyo kuyishyira hari ahagaragara. Niyo mpamvu bakunda kuvugira ngo nta gihe cyageze ngo nta wahagarika ikintu cyamaze kuba cyabaho. Kubera ko hari uruhande rudashaka ko ibyo bintu bibaho hari n'uruhande rushaka ko ibintu bibaho. Abagomba kuganza abandi rero nibo bantu bazabasha gutambuka. Ari mpamvu niyo barakoze KFS batuje bakayubaka kandi bakaba bakubwira ngo tugiye kuyicana maze ibintu byanyu bibe byazima. Urumva ntago bakeneye kubibasa cyangwa se kubinginga. Nk'urugero ubwo baheruka gufungura EBS mu baragereza kuyubaka bayihuza n'amacano ya buri muntu habaye ikibazo cyuko imigozi y'amashanyarazi yacitse cyane cyane ya network binyura muri South Africa mu nyanja hepfo. Ivyo byose byo nuko ko EBS bamaze kuyicana iyo bagiye kuyifungura kuyiactivatinga nta muntu barinda gusaba uburenganzira kuko bamaze kugubaka. Ntago bajya gusaba uburenganzira deep state kuko mo bararwana bakeneye kuyizimya. Rero niba nta batagomba kwisoborera bagomba gushyiraho n'aba deep state niba bararangaye bagerageze kuvugurura ibintu byabo ariko ntibizabakundira ko system yose bamaze kuyifata kire cyose bamaze kugifata ababatanze. Ari niyo mpamvu deep state bavuga ngo nta mahitamo ifite. Iyo tuvuze deep state ugatuma turagendana aba elite 1 aba masonary n'abandi benshi cyane. Abo bose rero n'abana bitwa aba Illuminati. Abo bose rero nta mahitamo bafite bo barababwira ngo amafaranga yanyu mwanyireje cyangwa se mwibye abantu cyangwa se umutungo se mwigwijeho nimutawimura ngo muwushyire muri KFS muraza kuwuhomba. Niyo mpamvu buri munsi aho ikintu cyitwa global currency reset nagiye gisobanuraho cyane kandi n'abandi barabibona ko n'isoko ryose ryabaye umutuku. Ndavuga trading byose byaguye hasi cyane. Nuko bamaze tuba tugeze muri season yaho bashaka gukuramo buri mafaranga yose ahantu yagiye atabarizwa bayagarure muri system. Utabikoze isoko rye rikagwa hasi cyane uzi kugira ngo izongere izamuke bimaze gutakaza amamiliyari n'amamiliyari y'amadolari kugira ngo ngera garuke cyo ari ikibazo cyane. Ibyo ngibyo rero nibyo bagenda bahangana nabyo kugira ngo abantu bose bafate amafaranga yabo umutungo wose bafite cyane cyane bashingira kuri gold. Mwese muvada muwushyire muri gold kandi gold bamaze kuhuza n'icyo bita US Treasury. America system ya America y'ifaranga ryabo ituruka muri Federal Reserve. Ibyo byose rero iyo bamaze kubihuza na gold tayari bayamaze kugera muri system ya bank ya US Treasury igomba gukurikirana na gahunda yitwa Gesera and Nesara. Ituvuze Nesara rero bari ku banyamerika twavuga Gesera bikabiri ku isi yose. Ni ibintu bibiri bikorana se. Nuvuga ngo abo bajama bakoze abo bitwa ba Jeff Kennedy bateguye ikintu babonaga harimo harabaho mu gihugu cyabo cyerakira muri za 80 bakabona finance nubwo bari kuva mu bukoroni bari kugenda bagaruka babona icyo gihe finance yabo iracyarimo ibibazo bikomeye cyane hari cyane mu kibazo cy'ubukungu. Bashakisha uburyo bashobora ko bakosora ubwo bukungu barebe ko bwavaho kuko babonaga hakira mu bucakara hakira abantu benshi baragenda bagurishwa harimo ibintu byinshi mo birangirika amakampani abantu bayatwara ku giti cyabo. Ikintu bakoze rero baragiye bo bwabo bahitamo gukora systeme yatuma habaho ubufatanye abantu bakazamurana kurusha uko bakomeza guhomba. Nibwo batangiye gukora systeme y'ukuntu bazajya bahanahana amafaranga. Vuga ngo hari ikintu nigeze gusobanura kijyanye n'amavuko certificate birthday zacu uburyo kuko ukuntu uvuga ngo hari amadeni badufitiye umuntu agahita yibaza numvaga muri bimazo ndi bukubaze nihuta bagahita bavuga ngo aya madeni abarayiki ni nande uyadufitiye aya madeni ninde uyadufitiye aturuka hehe. No kuvuga ngo icyo gihe muri za 800 na muri Amerika hari harimo ikibazo cy'ubukungu bari no kuva mu ntambara n'ubundi birumvikana bakeneye kwiyubaka. Ariko basanga kugira ngo babone inguzanyo mu bindi bihugu by'Uburayi byari byarayibahaye za IMF n'ibindi birabasaba ko bagomba kuba bafite ingwate kandi nta ngwate bari bafite bari bavuye mu nabari bihugu nyine byinshi cyane bigikennye. Basanga ingwate bafite yonyine cyangwa se ikintu umutungo bafite wonyine ari abantu ari abaturage b'igihugu
kandi abaturage b'igihugu baba bagomba kugikorera n'ubundi kikagenda kizamuka. Baravuga bati rero ariko bakaba bafite akandi kantu gato cyane ka rizavu ka zahabu tuzahabu dukeya twari turi mu mpapuro mvunjwafaranga. Izo bonds babona batari buzitanga ntibazitanga nta kintu na kimwe barebuza kuba basigaranye kizaba backing, kandi buriya banki igomba kujya cyitwa reserve, kigomba kujya kikura kigina ko amafaranga yabo agwa hasi. Babona niba yitanga iraza kubita hagije kandi baza gusanga nta kintu basigaranye. Bari mu ideni baricara bakora umushinga batekereza ko bari bubikore, basanga ikizo cyanyuma bafite ari abaturage b'igihugu cyabo. Bavuga bati rero tugiye gutanga certificate z'abantu amavuko yabo. Nibwo bwa mbere habaye ikintu cyo gutangira kwandika umuntu wese uvutse, atangira kwandika abantu bose bagiye bavutse n'abandi bari bose baba certificate. Izo certificate rero zazirimo code y'imibare 9. Iyo code y'imibare 9 bagendaga bashyiraho yari code yari kuyemo amakuru ya buri konte y'umuntu. Bivuga ngo ayo mafaranga bo barayatanze bafashe izo mpapuro zose za certificate z'amavuko baba ari izo bagira umutungo. Izo mpapuro ziterura bazigira ngo bagomba kubaha inguzanyo. Dore abangaba nibo bantu bazadufasha kwishyura ino nguzanyo. Kumva neza ati amafaranga muzaduha bazayafata bakore, nibamara gukora inguzanyo bazakora bazajya bagenda bishyura amafaranga gato twongeye twishyure. Muri make abantu babahaye inguzanyo bagiye bahinguzanyo kuri buri muntu, buri certificate bayihaga amafaranga bagashyiramo amamiliyoni arenga $100 kuri buri konte y'umuntu. Iyo mibare kugira ngo umuturage atabimenya kuri certificate bandika bashyiraho code y'imibare 6. Bamaze kwibona babonye ayo mafaranga basanga batari bwirwe bayaha abaturage ngo babwire. Avuga ati rabo abantu none tubabwira ko hari amafaranga yabo dufite bari buyatwaka kandi niba bajyana bazayakoresha ugize cyabo ushobora no kutazasura n'ibiki byose. Bahitamo gufata ya mafaranga bayagumana muri case zabo za leta. Ariko hariho buri code ya buri muntu. Ari mpamvu buri muntu wese avutse aba hariho code kuri certificate yiwe. Nuvuga ngo iyo ni systeme yagombaga gutangira umunsi tazigera ihagarara. Buri muntu wese uvutse bakajya bamufataho amafaranga bahabwa na cya kigo tumo turavuga nyine. Ubwo ndagira ngo nk'akantu IMF yavuye no munsi ahantu igeze uyu munsi uburyo bakoramo. Ari mpamvu mva ngo nta gihugu na kimwe kitari mu nguzanyo. Nta gihugu n'ibyishoboye byose uyu munsi n'igihugu cyanze inguzanyo baragira barabica. Burkina Faso mu birabamo iyo wanze gufata inguzanyo barabashaka kuntu bagukuraho. Kadafi nibyo yazize. Ibyo byose rero kugira ngo buri muntu wese abamushyira muri systeme bamuhinguzanya kuki igihugu cyose kigira inguzanyo kitabasha kwishyura kandi iyo nguzanyo ikaba ariyo nyinshi cyane igihugu kiba gifitiye amahanga. Ibyo byose rero kwara kugira ngo babashe icyo gihe babikora cyari igisubizo cya mbere cyiza, ariko igikosa bakoze nuko batafasha amafaranga bayaha umuturage azayimenyere ko araye, nubwo bajye bamuha make ko mubwire ko hari amafaranga ye azajya yakoresha nayishyura bamusubiza ndi gutyo kugira ngo bajye bishyura inguzanyo. Iryo kosa ryabaye batakoze ubwo bahitamo ko yafata yose bayashyira hari abayagira yabo. Bamaze kuyagira yabo rero batangira kuyakoresha muri business zabo zose. Iyo turi kuvuga abantu bitwa Wallace, yes, ni imiryango ikomeye cyane bituruka mu ba Rothschilds bafite amafaranga akomeye cyane babika muri United Kingdom. Yose ni imiryango y'Abongereza. Nabo cyo gihe bari bakolonije icyo gihe. Ni nabo bagombaga guhinguzanya ibyo bihugu byabo. Urumva? Abo bantu bose bamaze gufata imibare y'abantu, nibo bantu bagarutse bazana cyitwa BlackRock ni company ikomeye cyane muri Amerika ifite buri business iba muri Amerika yose bafitemo partnership. Amafaranga yose menshi yinjiramo yose na yabo. Ni imiryango y'abo bantu bo baturuka muri United Kingdom bagiye bakoloniza biriya bihugu. Ubwo yo nguyo ndi kuvuga niyo deep state n'ubundi uyu munsi niho bari bayoboye icyo gihe. Iyo tuvuga John F. Kennedy ari mu ishyaka ryitwa Republic ari ryo Donald Trump abarizwamo. Niyo wari muraharanira kugira ngo azakore icyo cya Jesra nyine, niyo wazanye icyo cya Jesra kugira ngo rebe ko baringaniza ubukungu bw'igihugu. Ariko guverinoma y'aba Democrate niyo yari irimo yibanzaho cyane ku ba deep state. Uriya n'uyu munsi aba Democrate nibo bari inyuma y'ibyo byose by'aba deep state n'abandi bose. Cyumvikana rwose. Rero icyo gihe izo code z'abo bantu bamaze kuzibika bakamenya ngo buri muntu wese amafaranga arangaha bamenye amafaranga bagomba kumwandikaho. Iyo process irakomeza buri muntu wese uvutse bakajya bamufatira amafaranga. Iyo code ibonetse ya certificate birthday iyo ngiyo ibigenda n'amafaranga umuntu bamushyiriyemo azagenda akora yishyura ayo mafaranga
kugira ngo abashe kubaho. Iyo certificate birimo amafaranga uzakoresha wishyura mu mashuri yawe, mu buzima bwawe, ibintu by'ingenzi ukenera mu buzima bwawe buri munsi. Bo ni amafaranga babahaye. Reka mu muturage wese tumuhe buri kintu azakenera mu buzima bwa buri munsi, noneho bajye babyara inyungu bakore bazane inyungu twishyure. Ahubwo ayo mafaranga bamaze kuyafata bo bahita bayareka, ahubwo bumura akajya bamushyiraho kode. Ayo mafaranga rero buri muntu wese wavutse bagashyira amafaranga muri konte ye, yamara ko yashyiramo hariya ntanabimenye, wowe ugataha ukajya kuryama. Rimwe na rimwe n'ibitaro kananirwa kubyishyura bakakujugunya hanze, urabizi. Ibitaro rwose umunanirwa kubyishyura ntabwo bapfa kumurekura. Ibyo byose rero hako hari amafaranga hari atazwi. Ariko ibyo bintu byose uyu munsi tuvugana hari ibihugu byinshi cyane bitabizi. Ibyo nimba ndavuga ni amakuru ari gushyirwa hanze muri Telegram group nagiye nkubwira, ayo yagiye ahishwa n'abantu. Izo certificate zose ibihugu byinshi cyane ntabwo byari bibizi. Ahubwo byaje gusanga rundi buri muntu wese ahantu hose ku isi yarari. Icyo gihe iyo nama yatendinzemo ibihugu byagera kuri 28 byari ku isi yose kugira ngo barwanye ikibazo cy'ubukungu bava no mu bukoroni. Hari isi yose, ubwo nuvuga ngo byari isi yose, byari ku 28. Bishatse kuvuga ngo n'ibindi bihugu byose byagiye bivuka, byose byagiye bigendera muri system y'ibihugu bisanga bikoreramo bitabizi ko binjiye mu kintu bitazi. Bitabizi. Izo certificate umuntu akavuka bakamwandika mu bitaro kugira ngo niko gahunda imeze. Barakwandika mu bitaro, wazanapfa bakakwandika kugira bamenye ngo konti y'uyu muntu amafaranga ye yararimo ntago azongera kuyatwishyura, ariko muri konti yasigaye mangahe, bamenye imibare yabo nyine muri coding. Bitangira kuva umunsi umuntu atakiri umuntu, ahubwo umuntu ari product. Kuko wajyaga gukora, noneho impamvu umuntu asaba product nuko noneho amafaranga batayamuhaye ngo amenye ko azajya kwishyura inyungu, ahubwo ajya gukora, muri uko gukora noneho akajya yishyura ahubwo ya mafaranga. Kumva neza? Ya mafaranga ntibigeze bayatanga, ahubwo umuntu business arimo arakora batangira gukubita cyitwa taxes, imisoro, kugira ngo igihugu bakizamure. Imisoro mukayitanga muzi ko muri kubaka igihugu cyanyu, kumbe imisoro igomba kuba collected ikajya kwishyura ya mafaranga yanguzanya abantu bafashe batanze kuva kera cyane. Bivuze ngo umuntu yishyura amafaranga mutariye, kandi amafaranga babahaye mideni mwago muri gukorera muri gukora muyishyura kandi mu batarayabahaye, ahubwo mugatangira kwishyura tax. Niyo mpamvu umushinga wa Jesara and Nesara Donald Trump ashaka kumanura inguzanyo ikagera kuri taxes, imisoro ikagera kuri 0. Niyo gahunda ya Nesara and Jesara. Niyo mpamvu bashyizeho tarifu turi guhora nazo uyu muri no misi ibihugu byose. Ibihugu ejo bundi yasohoye ko yamaze gusozanya deal n'Abashinwa, ubwo bamaze kumezanya tarifu ya 55% ku Bashinwa, yego, ndetse na tarifu y'10 ku bakora Amerika. Ariko mbere bari bahanganye bazamuka bagera kuri tarifu y'135 gusubiza hejuru. Byose Amerika n'Ubushinwa n'ibihugu bihanganye mu bukungu muri business. Ni intambara ikomeye, kirazamuka n'iki kizamuka ntacyo gikeneyeho. Isoko ryinshi barahahirana cyane. Ubushinwa ibikoresho byose bikora bya original bijya muri Amerika. N'inganda nyinshi z'Abanyamerika ziri mu Bushinwa. Zo ziri mu Bushinwa. Ibyo byose rero ho bari marahanganye. Ariko nidusubira mu Buhinde, Amerika yamaze kugena rero n'Abahinde ko taxes bari maze kuzimara zigeze hafi kuri 0 ku misoro. Nuvuga ngo ikintu wakeneye zino tarifu, ubwo reka nzigarukeho gatoya, nuko izo tarifu we akeneye kugeza kuri ya 0 y'imisoro. Nitugera kuri 0 y'imisoro birabivuze ngo nta muturage uzongera gusora, kubera ko hari amafaranga yasoza ahubwo agomba gusubizwa muri Jesara and Nesara. Ekada urumva neza cyane. Amafaranga tumaze kubona hano yavuye, babatanzeho ingwate, babaha amafaranga ntibayabaha, ahubwo mu rwego bashobora kujya muri business nizihe banki zatangiye kuza ziha abaturage inguzanyo. Urabyumva? Banki ikaguha inguzanyo, ukagenda ugakura ukajyana n'inguzanyo banki guhaye nyine kuko usabye inguzanyo, utazi ko ari amafaranga baguhayeho, amafaranga wabikiwe cyangwa se bakwanditseho, ikayakoramo ikayaguha. Amafaranga yayaguha ukajya gukora business, ukayishyura yanguzanyo, ukanezaho n'imisoro taxes. Bivuga ko buri kintu cyose kigenda n'umusoro urengaho. Ntago ikintu wishyuye kibarwamo umusoro uburengaho, ukarenzaho n'imisoro, ukishyura amafaranga, ariko nanone amafaranga batakubwiye ko ari ayawe barimo baraguha. Muri make bakayaguha nta kintu bagusabye, ahubwo ukagenda ugakora, wazajya ubona akanyungu ukayabasubiza, cyangwa se bakubaka ibikorwa remezo bizabyarira inyungu abantu bose, amashuri, ibitaro n'ibindi byinshi cyane. Ibyo ngibyo rero ntibyigeze bibaho, ahubwo umuntu yatangiye kujya yenda yishyura imisoro. Iyo misoro rero uyu munsi turimo turavugana niyo misoro Donald Trump batubwira agomba gusubiza buri muntu wese.
kuko kuri umuntu wese uvutse iriya kode iba irimo amafaranga ye iba yanditswe ko igare amafaranga yanavutse ku muntu ayo mafaranga bagenda kuyaba ibyo bibera muri buri gihugu cyose niyo navuga ngo hari ibihugu bitazi iyo systeme ko ari uko yubatse na n'uyu munsi IMF ikabahatira kubaha inguzanyo buri munsi kandi amafaranga ibaha ni amafaranga menshi cyane kandi ibahaye ayo mafaranga none ntabwo birangirira aho ngaho inabasaba kuyinjiramo ihita izigashinga hehe ibirindura iwabo hose bakashyira abasirikare bazajya bakurikirana ibikorwa byabo byose n'abandi n'indi miryango bahaza bakatereka yikorera yigenga igomba kugikurikirana bakaza bagashyira ibikorwa byayo iwanyu bakahakora ku butaka bwanyu bakakora buri kimwe cyose umusoro wose bakajya bafata bohereza iwabo ari nabyo biba muri Kongo batunda amabuye bayajyana none se buri muntu wese wavutse bakamwandika muri civile iyo bakwanditse muri civile rero ntabwo birangirira aha ngaha nibyo nagiye kubaza ntabwo birangirira aha ngaha buri mutungo wawe wose izina ryawe ryose rihita rizamuka rikagera muri bantu bose system umaze gushyirwamo raporo ihita igomba kugenda bivuga ngo ibintu byose amakuru menshi cyane ugeze uhuye wenda n'umuntu wakoze nubwo ashobora kubikubwira ariko uhuye n'umuntu wabaye umupadiri akaba i Vatican ariho akorera aberamo yakubwira amakuru menshi cyane ukomerwa hari ahantu bafite buri liste ya buri muntu wese uvutse ku isi yose ahantu ari bakanagira urabizi uyu munsi ubone kugira ngo ubibone neza uyu munsi uhagurutse ahangaho ukavanga ukagenda nko muri hoteli hari urupapuro wuzuza cyangwa se muri shambana hose ugiye kurara ziriya data zose dutanga hari amakuru dutanga y'uko waje aho ngaho waharaye cyangwa se wahageze wasinye ziriya mpapuro ntabwo zigarukira hariya umukuru w'umudugudu burya aza kuzitwara w'aho hantu akamenya abantu baraye aho ngaho akamenya n'abahiriwe ahantu hose ujya mu kuri hose bakaba bayafite akamenya ngo n'umuntu yitwaye amazina yaraye aha n'aha bakabimenya ibyo bintu rero birazamuka biva ku mukuru w'umudugudu bikagera muri buri nzego zose za buri gihugu ibyo ngibyo rero no kuri rwego rw'igihugu ntabwo bigarukira aho ngaho hari ahandi babyandika ku buryo ku isi yose bamenya ngo buri muntu wese systeme ikagaragaza buri muntu wese ibikorwa arimo arakora buri munsi ku wundi rero n'abantu bavutse umunsi barandikwa ntabwo bagarukira muri guverinoma y'igihugu cy'iwanyu gusa bagomba kumenya imibare yo ku isi yose nose bigarukira aha ngaha bamenya umubare w'abantu batuye isi yose agomba kuzamuka akagera no ku isi yose kugeza bamenye ngo ku isi yose igihugu niki gifite abanaba uyu munsi hapfuye abanaba havutse abanaba uyu munsi bari mu bitaro n'aba abasohotse mu bitaro n'aba niyo mpamvu ziriya data zose bazandika bazirikodinga kugira ngo bamenye buri muntu wese babashe kumukurikirana ari niyo mpamvu ayo mafaranga rero turimo turavuga aho ngaho yaturutse rero iyo misoro tarifu zihari uyu munsi Donald Trump arimo arakuraho arimo arazikura mu buhe buryo rero arimo koresha cyangwa se ateze cyitwa global currency reset kiri guterwanya ya system bamaze kubaka KFS abantu bose bakimara amafaranga yabo iyo yashyizeho ziriya tarifu zikiyongera isoko ryahitaga rigwa hasi umva niba zamuye wenda ejo bundi nibwo bashyize kuri tarifu ya drugs amafarumasi barayagabanyirije kugira ngo bashe kubona imiti kuko abaturage bapfiraga mu bitaro abandi bagapfa batageze ku bitaro kubera ko imiti ihenze cyane baramanuye imisoro bageza hafi ku 50% ya drugs kugira ngo amafarumasi abashe ibitaro babashe gukora imiti ibyo ngibyo iyo bibayeho imiti bakayigabanya abantu bose bahagaritse kurangura bongera bakarangura isoko ry'ukongera rikaba icyatsi rikazamuka iyo bazamuye ibiciro kuri ku mapetroli n'ibindi bicuruzwa byose byinjira mu gihugu kuko za tarifu zishingiye kuri export and import ibyo byose rero ibintu iyo byinjaga bivuye wenda nko mu Bushinwa bahita basoresha 135%. Iyo 135% bivuze ngo abantu benshi badafite ubushobozi batava muri business bagahita bahagarika ibishoro byabo iyo bahagaritse ibishoro byabo amafaranga bamaze gushyira kuko amafaranga menshi barabashyira muri Bitcoin niho bayabika bahitaga bayakuramo kugira ngo ataza kugwa hasi bayakuramo rero isoko ryose rikogwa hasi kuyakuramo nta kundi rero nakuyakuramo bakayimurira mu zindi coin zitari bugwe hasi nizihe ni XRP ni XLM ziraza zo zindi zishingiye kuri system ya KFS nicyo ngicyo bashaka rero bakora amafaranga muri rasoko mu bucuzi bafite bwa buri munsi bayimure muri cryptocurrency igiye kugwa bayakora bashyira muri cryptocurrency itari bugwe ni stablecoin cyangwa se XRP n'izindi za XLM nizo bashishikarizaga ibyo ngibyo bigatuma zigumamo nawe wabireba neza ugasanga nuza kugarura uza kuba uri buhombe bigatuma amafaranga bayerekeramo hariya rero niba bazamuye tarifu ku bicuruzwa byo hanze bisanga mu buzima bwa buri munsi abantu bakayimurira hariya ni zira ko nizo zigiye kubika amafaranga menshi cyane kandi izo konti Donald Trump yazisetinzeho
mu cyitwa Rainbow Coin amafaranga yubakiye kuri system ya KFS ni XRP, XRM na Arigano Yato na XDC na Pi Network zigiye zitandukanye. Izo ngizo zifite tarifu yo hasi zero. Nuvuga ngo ahantu bayashyize noneho ho bazasanga badakina no gusora. Batekereza ko azakuramo akagarukana bari kumucharginga. Aragira ngo ahombye isoko risanzwe byose nibamara kwimara amafaranga yayo bayishyira muri cryptocurrency zisanzwe. Niyo mpamvu umunsi barimo bashyira ifaranga rya stable coin kugira ngo buri muntu wese ugiye kuba yahaha yakoresha amafaranga ajya akoresha stable ida charging. Nashaka gusoreshwa agashyira hari abamucharging imisoro yo hejuru cyane. Imusaba iki? Imusabe kongera kumanura. Kuramo agashyira muri stable coin. Zubakiye kuri Rainbow Coin. XRP, XLM, XDC, Arigana, IOTA n'izindi zigiye zitandukanye bashyizemo hariya n'iriya USD1 Donald Trump yashyize haze ejo bundi. Bivuga ngo hari ahantu tarifu yabo ni hasi cyane. Ntabwo azongera kwigarura ngo ayishyire mu misoro myinshi barimo baramucharginga. Icyo kintu rero kiri hariya yagikoze hamwe amanura imisoro ahandi arayizamura kugira ngo abashe kumanuka agere kuri ya ntego yo kugera kuri zero taxes fee kuri buri business. Buri muntu wese ugiye gukora business rero agomba kureba ahantu hari mu motive agomba gukora ubucuruzi bwe hatamugora cyane ku misoro. Ibyo ngibyo bitume agera kuri ya ntego ye yihaye. Ku bijyanye n'imisoro barashaka ko bazagera kuri buri kintu cyose kibaho cyane ibintu biri basics umuntu akenera mu buzima bwa buri munsi. Ibiryo, imiti, amashuri, guhaha ibintu byose akenera n'imyambaro. Ibyo byose babishyire kuri zero. Ikintu bazashyira ku musoro ni umusoro ugera kuri 15%. Ni igitekerezo gishya kivutse. Business nshya itigeze ibaho muri business zango zihari. Niyo business bazasoresha. Nayo bizagera imenyere bayigabanyiriza imisoro. Byo no kugira ngo buri muntu wese abashe kubaho afite icyo bita financial freedom hawa mu bukungu kandi abashe kwibeshaho. Ariko ikintu dore dusobanura Pi yabashije kuba yakubaka gishingiye kuri contributors. Pi Network niyo cyubatse. Yes, yubatse system ifaranga ryo rishingiye kuri contribution. Ku musanzu twe turakora mining. Uwo musanzu dutanga dukora mining niyo contribution turafashanya. Je niba ngufasha ngawukira muri security cycle yanjye. Iyo ndi ku mininga nawe burimo ragaininga. Ne waba urimo ramininga nkaba ndimo ndagaininga. Security cycle twemerewe gushyiramo abantu 3 cyangwa 5. Abo bantu 5 bose iyo urimo ramininga burimo urabaha. Okay. Nabo baba barimo baramininga bakarimo baraguha. Ushobora kubunzi cyangwa se utanze. Nubwo tubwira ngo dushyiramo abantu bari trusted, abo bantu bashingiye kuri trusted nuko system ya Pi Network gashingiye ku cyizere no gufatanya. Nibya nibitavuga ngo hagatenye no tujya kujyana ubucuruzi bwo kwizerana gusa nta kindi bushingiyeho gusa kandi mbe ntari umukozi wawe nawe butari umukozi wanjye twe turabafatanya bikorwa. Ibyo ngibyo rero bitange bwa bwisanzo muri freedom bw'umuntu muri business arimo arakora nta wundi muntu uzabazamo hagati ugiye kujya abaka ibindi bintu birenzeho iyo misoro cyangwa se aje kubahuza ngo abaka andi mafaranga. Ibyo ngibyo bikaba ari byo system ya Pi Network ashingiyeho ari bavuga ngo umuntu utazamayininga ntabwo azarya Pi bizasaba ko azajya kugura kandi Pi azagura ntabwo zangira agaciro nk'iz'umuntu wamayininze. Ibyo ngibyo rero niyo system turimo turinjiramo aho tugiye gushingira ku cyo bita trust, icyizere ndetse na partnership collaboration. Kuruta uko uyu munsi muri business mwakoraga mushingiye ku musaruro gusa kandi uwo musaruro ukajya kuri nyiri business. Niyo uzasanga umuntu akora amasaha menshi cyane noneho amasaha menshi cyane ugasanga amafaranga ahembwa ntabwo ahuriye n'ibyo aba yakoze. Ugasanga boss arimo arakira cyane mwebwe muri gusubira hasi kandi akakwima igihembo cyawe ku gihe kugira ngo utiteze imbere ukamucika. Agasanga buri munsi yanaguhemba akaguhemba igice akagusigamo ikindi gice kugira ngo amafaranga ataza kugira ikintu akumarira ukaza kugenda. Iryo ngiryo rero nibwo bucakara turimo bari gukuramo. Ni system ndende rero Trump yubatse n'abandi bose bafatanyije mvuze Trump uyu munsi niwe headinze icyo gikorwa kuko niwe mugabo mukuru w'ingabo y'iyo Military Global Alliance. N'abandi bose bafatanyije bubatse kugira ngo bazafate isi bayikure mu bucakara bayishyire muri freedom. Iyo freedom ikabishingiye ku cyo bita trust and collaboration hagati y'umuntu. Ngewe si nkobera umukozi nawe ntumbera umukozi tubafatanya bikorwa. Ari nayo mpamvu ya projet yaje ya Pi Network yaturutse mu cyo bita Pi Foundation. Yazanye icyo bita Pi Ventures. Pi Ventures igiye gukora nka cya kindi aba BlackRocks bakoze kera cyane ariko bakagikora nabi. Pi Network ije kukivugurura. Baragiye bagura ba investisa BlackRocks yinvestisha muri buri
business yose iba muri company yose iba yitwa ko ikomeye ishyiraho amafaranga yabo bose baguramo imigabane nyine abo ngabo bafite buri jambo kuri buri product yose ikora buri ruganda rwose rusohora bafiteho n'inyungu ibyo ngibyo naho bituma bagira amafaranga menshi bakamanipulating isoko bakarigurisha cyangwa bakarizamura kugira ngo bashe kubona inyungu zose bashaka aribo bitwa ba Wallace bagura ibintu byinshi cyane kandi byinshi cyane niho bagura amacoin menshi cyane niho bagura ibintu byose bishoboka abahwerezi Pi Foundation yaje muri collaboration noneho yo ntabwo ije kugura imigabane muri business yawe ahubwo ije kugirana nawe partnership Pi iraza kuguha capital ariko iyo capital iza kuguha muzaba murimo murakorana mwese munguke win ariko nanone ni yaganda yo kugira ijambo kuri buri business yose izavuka urumva muri web gatatu noneho uvuga ngo nigiye gusimbura ba Wallace ariko yo noneho ntube uri umukozi wabo kuko ba Wallace baraza bagashora amafaranga hariya inyungu yose ibi byose mutwaye bakabyitwara mugasigara muri guhemba babakozi bari gukora muri company zanyu umushahara w'intica n'ikizi kuko amafaranga yose nibasubiraho ariko noneho ugiye kujyana collaboration na Pi Foundation mugiye mugabana imigabane bazaguha inguzanyo bitewe singuzanyo kuko bayise capital ntabwo aba ari inguzanyo ahubwo kiba ari igishoro bongeyemo mu cyo wari usanzwe ufite mukajya mugabana bitewe na percentage mwemeranijeho ariko none bazashora mu mushinga babona ko ufitiye inyungu akamaro abaturage ndetse nawe bafite innovation isi yose ikeneye wa mushinga uzaha abantu benshi akazi kandi abantu ugiye guha akazi bakaba ari abafatanyabikorwa kuruta uko ari abakozi bawe kuko buri muntu azaba afite amafaranga ye ntabwo azaba agikeneye kugukorera azaba afite business hari amafaranga maze gusobanura y'ukuntu twabonye mu madeni nubwo nta soje ukuntu amafaranga turimo tugiye kwishyura ayo mafaranga tuzakigarukaho ntacyo ayo mafaranga n'ubundi tuzayagenda tuyagaruka ariko ari mu madeni tuzagomba kwishyura dusanga ari mu makonti tuzahabwa aricyo ku buryo uzajya usanga amafaranga yawe aricyo mvuga cya kintu cyitwa Quantum Wallet banirwa bavuga ngo Shlomo yabigishaga kira kintu kirimo amafaranga menshi cyane ko ntayo muzigira mubona kuko amafaranga tuzanazaturwa mu cyo bita KFS Wallet cyangwa se Quantum Wallet ya nyayo siko bavuga ngo uyu munsi se niko yitwa yo bafite nyine abos bagiye bakora baraziyitirira kugira ngo abantu bahubuke bazi ariko ugeze bagusaba amafaranga kugira ngo bagusaba task wuzuza kugira ngo baguhe amafaranga ariko ntayo bazaguha izo konti zirimo amafaranga yamaze no gushyirwamo sinayo ngayo gusa harimo nandi usanga ufite ku mabanki usanga ufite business ufite banki zawe bibutsa ko ikitwa BIS cyangwa se biro igomba gukora cyangwa se supervisor ya Central Bank ku isi yose niyo yafashe urutonde rw'amabanki yose byose nagiye mbigaragaza mu biganiro nagiye nkora buri banki yose iramanuka barayizamura bayikubita kuri KFS n'imibare y'abakiriya babona amafaranga bafitiye amafaranga usanga ufite muri konti rero ayo mafaranga uzasanga muri KFS wallet yawe KFS wallet rero bazaduha dumuzi dufite wallet ebyiri hari Stellar Wallet nibundi igomba kurimo amafaranga ya buri muntu wese ariko ya Stellar Wallet tuvuga dufungura uyu munsi iba ku kiganiro cya 20 kuri cano yanjye ira dufungura ni yawe ni nka saving account yawe ariko ikitwa Military Global Alliance ya madenes tumaze kuvuga bagomba gucreatinga bakayasubiza bakayishyira muri konti yawe azaba ari muri konti under Military Global Alliance iyo konti ntabwo uzafite access 100% ariko uzabikwanditseho uzaba ufite agent wawe uzajya ugufasha kumenya ngo cyangwa uzajya ukora projet ngo nkeneye amafaranga mu gikiniki ayo mafaranga bazajya bayaguha mu gihembwe cy'umwaka mu mezi 3 bavuga ngo amafaranga yawe agomba kuzamo angana nayo ugomba kujya wakira buri muntu bitewe n'ikiciro cy'imyaka barizwamo hari amafaranga agomba kuba yabona agomba kujya ahabwa bana mu myaka nawo mu munsi imyaka 18 barahari ariko baracyari ku ruhande siko numva amafaranga azaba menshi azagifite agaciro KFS ni amafaranga menshi cyane ibaza ariko kuvuvutse amafaranga yakugenze azagifite agaciro subwo azagifite agaciro cyane mpamvu bashaka ifaranga rifite agaciro cyane ahubwo cyane kubera ko isi bagiye kwihuriza hamwe isoko rizaba riri rigari cyane ibintu turi kubona muri ecosystem ya network ni byinshi cyane ntaho twabigora tubirangize ubwo niho nza kugaruka ku cyitwa domaine cyangwa se Pi 10 batubwiye ngo umuntu uzifite zamaza imyaka 100 ibyo no kugira ngo Pi ibifite agaciro kenshi cyane kazabasha kwinjira muri iryo soko KFS amafaranga bazaguha rero mpamvu nkubwiye ngo bazajya bayaguha bashingiye
ku mibare bagomba kujya babaha. Iyo mibare ishingiye kuri ekonomi y'iwanyu. Ayo mafaranga ntabwo azajya bayabahera rimwe, buri muntu afite amafaranga azajya yakira kugira ngo batazatiza inflation mu gihugu cy'iwanyu. Amafaranga agiye muri konti yawe, ariko ya konti tuzahabwa amafaranga menshi cyane. Ari mpamvu ubona biriya bikonti bya KFC biza birimo amafaranga menshi cyane kugira ngo uhabuke uhite ushora bakubwiye yose, numara kuyashora uzasange warahiye, kubera ko kantamu ziri scam zaje ari nyinshi cyane zishaka kwibabana amakuru y'abantu kugira ngo bazabibe. Amakuru yanyu rero mushyiramo hari ya email, ama fingerprint, ama password, ama face yanyu, nibyo bazakoresha bari guhakinga amakonti yanyu yanyayo. Kuko ayo makonti turimo turabona twibukiranye ko azajya afungurwa na DNA zawe. Niba umaze gushyiramo ijisho rya kane KFC tumaze kubona kwifata imisokoro yawe, ntabwo ifata ishusho y'inyuma gusa. Abantu basikama bazabasha kwifashisha ayo makuru yanyu yose bayakoresha bahakinga amakonti yanyu yanyayo. Amakonti yanyu yanyayo rero ari muri Global Military Alliances azaba arimo hariya, ufite buri mu agent ugomba gukurikira. Hari abantu batababaza ati "Suma agent azava muri Amerika cyangwa muri Russia aje akorane natwe." No, ikintu cyitwa BIS cyafashe buri banki zikishyira muri KFS. Buri banki igomba gukurikirana abakiriya bayo rero. Ahubwo tugiye kugera muri cya gihe aho buri banki asabwe kwigisha abaturage babo ukuntu bakoresha iyo system. Umuturage azajya agera iwanyu, umukirivu umu agent wavuye muri banki runaka akwisangira iwanyu, aza kwereka konti n'imyirondoro agufasha kuza ya konti yawe, aguhuze na ya konti yawe, ugira access kuri ya konti yawe ukoresheje fingerprint, kandi hehe muri ya telefone navuze twa Quantum phone. Umuntu wese ugitekereza ko agiye kubona amafaranga muri Quantum amaze ko atarabona telefone ya Quantum phone, iyo konti amenye ko atari cyo, kuko izo konti tuzifata zaziduha access kwinjira muri yako makonti yacu, dushyizemo fingerprints zacu, ama face yacu aduhuza na za DNA zacu. Rero umuntu kubwira ngo yabonye KFS wallet ngo n'ungu urasanga amafaranga menshi cyane, umuntu abakubeje kuko KFS deje nta nubwo ikora muri la telefone. Ngira ngo n'ubusobanuro buke bafite kuri iyi Quantum wallet. Bagomba kumenya Quantum, bagomba uburyo bazazibonamo n'uko bagomba kuzirindamo. Ibyo byose bimeraze n'ibisika bishaka kwiba amakuru yabo n'ibindi byinshi cyane bizatuma babasha kwinjira muri access zabo, kuko byonyine KFS ntabwo ushobora gukora muri zino device dufite. Igomba gukora muri system iri cryptography, iri kuri Starlink satellite, ifite ubu bushobozi bwo kuri 5G gusubiza hejuru. Ngira ngo showamu ako kantu uvuze nkatekereje nsanga nibyo. Izi devices dufite uyu munsi barabizi ko umuntu wese abasha kuyinjiramo uko yiboneye. Simpamya ko Quantum yafata umwanzuro wo kwemera kuzikoreramo mu gihe bafite gahunda yo gukora izi device zabo ntibishobora kuzikoreramo nyine. Niyo mpamvu zino muri kubona ziri kuri web kabiri, kuko ubasha kuyaccess ngo unyuze kuri Chrome cyangwa se niyo mpamvu navuga ngo application ujya kuyidownload ntabwo uzasanga kuri Play Store, uzayisanga kuri link yabo. Bakubwire ngo nuyidownload iba yitwa Epic cyangwa Sapaka, uyinjira mu bwengo ishobora guhaminga telefone yawe uyishyire maruko. Usanga bivuga se ngo bafite abahanga, bakakwereka abahanga, bakazana ngo white papers zabo, ariko nkatekereza nta muzika mu muskubaho, nta muzika mu muskubaho, bose n'abacoding ibirwa bubaka ibintu byose bahora bashaka ikintu kizatuma biba abantu. Nundi bafite abahanga bubaka na white paper rwose bakakubweshya ngo ukumva kwisobanutse kabisa, ariko biko kuri muri web kabiri kandi zazima. None amafaranga uzakura mote. Zino KFS zigomba kuraninga kuri Starlink satellite mu kirere, kandi igomba kubifite umutekano hera kuri 5G gusubiza hejuru. Iyo telefone ifite 5G 5 kanga, ifite G, ifite G. Mvugira impamvu iki kiganiro tuzakigarukamo. Showamu ndibaza ko hari abantu bataragira ubumenyi kuri ibi bintu, sibyo? Bagisa nabo bahuzagurika badafite amakuru yizewe. Nshaka ko babanza kwitekerezaho. Niyo mpamvu rimwe na rimwe ngiye yarigeye ngo ribiganiro nkashaka ngo bibe bya bindi bituma abantu bacanganyukirwa, kuko umuntu wacanganyukiwe bituma ajya gukora research. Ni ujya gukora research. Ndashaka hano hantu tuhasimbuke. Bazabigishe muri commentaire kino kiganiro tuzagikomeza, ngiye kugitegura neza na none. Tuzagikomeza kabisa. Ndashaka tuze gukomereza ubushize tugaruka kuri ntuza kuri GCV. Ariyo tuza gukomezaho, tuza no kwirangirizaho. Wibuke ko hari deni tubasigayemo rya Stella tutagarutseho neza, ariko tugarukaho ejo nanone mu kindi kiganiro. None ndibaza hano muri GCV hari n'abantu benshi batangiye ngo kubona ko ngo niba ari mu matariki ya mbere ya sinza amatariki bavuze, bavuga ko ngo hari abantu bashobora gutangira ngo kugerageza GCV, hanyuma
bakaba bajya mu mahoteli runaka. Hanyuma reka ngaruke kuri iki kibazo wenda ari nacyo cya nyuma unabisobanure. GCV nibaho igatangira gukora, buri wese agatangira kuyikoresha cyangwa buri wese agatangira kuba yagurisha kuri GCV. Ese ndibaza guverinema, leta zizashobora guhandoringa icyo kibazo? Icyo kintu n'ubundi kigaruka kuri cya kindi cya limit dufite. Buriya buri muntu wese muri wallet ye, muri wallet yo mvuze wallet Pi, ira wallet yubakiye kucyo. Niyo mpamvu nakubwiye ngo niyo wallet yonyine kugeza uyu munsi ifite KYC. Niyo wallet yonyine ifite KYC? Yes. Iyo KYC rero dufite uyu munsi muri wallet yacu ibasha gutuma bamenya amakuru yawe, bakamenya buri transaction urimo urakora na buri kintu cyose ugiye gukora cyangwa se werekejeho umutima. Kubera ko AI ni kimaze kumenya ngo ese ubundi ubu ngubu buri muntu ikintu akoze gishatse gusobanura iki. Niba wibye umuntu, system imenya ko umwibye. Niba uguze product muri ecosystem, system imenya ko waguze product. Ibyo bintu rero AI bihuza gutyo ibasha kugaragaza ko amakuru yawe yose yakusanyiriza hamwe muri blocks yayo, ikabasha kugaragaza icyo ukoze n'icyo utakoze. Ibyo ngibyo rero nibyo bizatuma buri banke yose cyangwa se buri guverinoma yo tuvuze banke tuvuze bora central bank, iyo central bank yifashije ya makuru yawe, ibyangombwa byawe byose ufite kuko wakoze KYC, ibashe kukuha uburenganzira bwo kwihuza nayo. Urabizi kugira ngo ujye gufungura banke no kufite irangamuntu, iyo ID yawe nujya kunyura muri Payblocks ugiye kohereza amafaranga muri banke, bizasaba gukoresha icyo bita on and off ramp. Ziriya zirimo hariya ziguhuza na bank. Uyu munsi muri watu dufitemo Binance, kandi iyo Binance mu byukuri hari bigo bidakoramo mu Rwanda no mu Burundi n'ahandi hagiye hatandukanye. Ariko siyo gusa, ejo ndi turaza kubona n'izindi ziza kujyamo, kuko zose zigaruka zikisanga kuri Stellar. Stellar nicyo bifite icyo bita Stellar Ankura, ibasha guhuza banki yose n'amaroko payment y'uwanyu. Uyu munsi ushobora kuba twarasaze Binance itari korera mu Rwanda, ariko izagenda yagura ibihugu. Ni nako basobanuye, ushobora kusanga ejo nigeze mu Rwanda. Ariko kuri Binance y'ubwayo kugira ngo iguhuze na banki nuko ushyiramo ID card yawe ya banki yawe, niba ari Mastercard cyangwa se Visa card ukorezaho amafaranga. Automatically stable coin ya uzakenera kubikuza ujya gushyira kuri ID kuri card yawe, kugira ngo weze muri banki hari limit isetinze kuri iyo banki basanga bagenderaho. Iyo limit ntabwo banki izayihindura rero. Aho rero niba ugiye deja no bugiye kubikuza amafaranga ari kuva muri Binance, kuko wamaze kohereza muri Binance cyangwa ugiye gukoresha, anyure muri Binance nk'umuhuza ihita igujyaza muri banki yawe. Hari limite zisanzwe zirimo hariya rero. Ayo mafaranga nujya kubikuza, guverinoma mu kuyihandoringa nuko izaguha amafaranga ahwanye nayo isanzwe yemerera abantu kubikuza. Iyo limite isanzwe ivaho. Natwe ejo twazibonye ko bashyizemo ko Pi 10 zizajya zibikuzwa mu gihe kingana byubuze n'amezi 3 cyangwa se umwaka. Ariko hakaba harimo minimum and maximum. Maximum basetinzemo ko ibyo ngibyo bivuze ngo bari basetinze, bivuze ko bashobora kubihindura bakabiganya cyangwa bakabyongera. Gusa imibare dufite muri system ni uko muri zo Pi 10 bagaragaje ko byubuze mu gihe cy'amezi 3 utagomba kurenza 0.18 bya Pi. Kandi bandikamo ko izo 0.18 za Pi dushingiye kuri GCV 514.59 anganiwe $150 by'idolari. Ayo mafaranga $150 by'idolari ntabwo bashobora kuba bayaguha. Nta banki yayaguha ako kanya ngo uhite yabikuza uraro yataye. Kuko ni miliyoni hafi 400 z'amanyarwanda. Nanjye ndibaza. Hari banki zayaguha? Ntabwo bibaho. Ni miliyoni hafi 400. Iyo ngiyo niyo maximum. Minimum ni 0.2 bya Pi. Urumva? Biri hagati y'amadolari 10 kuzamuka. Ayo madolari 10 rero kuzamuka kugeza hafi ku madolari 50, ayo ngayo wabasha kuyabikuza. Ariko none wemere kuzamuka kujya kuri 0.4 gutyo gusubiza hejuru. Urumva? Ayo ngayo yose rero
adufasha kuba twakoresha ayo mafaranga yacu neza, nibyo bizatanga uburyo guverinoma igomba kumanaginga amakuru ya buri muntu wese, n'uburyo agomba kujya abikuza amafaranga ye, n'uburyo agomba kujya ashingira kuri limite ya buri kintu cyose kirimo aho ngaho. Aho ngaho ari muri ecosystem, mu gihe turimo turakora amatransaction, turimo turohereza amafaranga cyangwa se turimo turakora amafaranga muri stablecoin tuyashyira muri fiat money yo muri gihugu cy'iwanyu. Ariko ecosystem y'ubwayo kuntu yubatse, mu gihe umupiyoni arimo aragura ikintu muri ecosystem ho nta limiti irimo. Ruvuga ngo niba nta limite irimo rero wemere kugura ikintu uko cyaba kingana cyose, niba ari imodoka uguze, niba ihagaze $500,000 z'idolari, iyo modoka ukayigura bakayiguha. Niba ugiye ukagura indege, niba nk'urugero iwanyu wemera indege mu gihugu cy'iwanyu ukayigura, ntago bazakubwira ngo iyi ndege uzayigura mu byiciro kugira ngo ubashe kwigeraho, ahubwo uzajya ubasha kuyigura muri ecosystem direct, ubashe kuba wagura buri kintu cyose ushaka ku giciro nta limite n'imwe ijemo, nta mupaka ujemo, kubera ko ni muri ecosystem. Niba ari peer to peer, umupiyoni agiye kohereza undi azajya amwohereza payi zidafite limite. Umuntu wawe mere kumwohereza payi zigera kuri payi 1000, payi 100 ngahe zikajya muri wallet, kubera ko umunsi nawe azajya kuzibikuza muri fiat money azahura na ya limite ya banki y'iwabo cyangwa se ya inflation y'igihugu cy'iwabo, uko ubukungu bwabo buringanira neza cyane. Ngira ngo ibyo bintu byose uko babisetinze muri system ari byo providinga coding yose yagiye yubakwa, cyane cyane ko sosiyete yagiye ashyiramo, yewe nayo Dr. Nicholas yagiye verifyinga muri blockchain, byose bigende bitanga amakuru n'umutekano kuri buri konti ya buri muntu neza cyane, mu bintu biba byoroshye. Ibyo ngibyo rero nakekereza ko buri guverinoma nta kibazo na kimwe izagira, kubera ko buri guverinoma n'ubundi byanga byakunda izaba ifite system yayo mu cyo bita KFS, ndetse inafite na pay yagenewe twagarutseho bushize zingana $2,000,000 babahaye, ku buryo nta mafaranga azaba menshi muri buri gihugu, kandi bazafite uburyo bagenda bayakontrola, bayaprovidinga kugira ngo byose baje kuba byagenda neza cyane. Iyo ngiyo ni pay twabashije kuba twamayininga umunsi ku wundi, twabashije kuba twageraho uyu munsi imyaka 6 tumayininga, ikaba ibakiye ku bintu byinshi cyane. GCV igomba kuba yakwemezwa kuko twamaze kuyemeza twebwe nk'uruhare rwacu twakoze mu kuyitora, ndetse twakoze ibishoboka byose kugira ngo ibashe kuba yagerwaho, ibashe kuba yatsinda ku kigero kigera kuri 80% by'amanota yagaragajwe muri transactions zagiye zikorwa muri blockchain, aho buri muntu wese yagiye abasha kuba yakorezanya amafaranga na mugenzi we kugira byose bibashe kuba byagenda neza cyane. Ibyo ngibyo bigatuma agaciro k'ifaranga ryacu rya payi kabasha kuba kazamuka, kandi bigatuma amafaranga none menshi cyane atinjira mu gihugu mu buryo butagaragara, ahubwo babasha kuyaverifya banyuze mu myirondoro ya buri muntu muri KYC yabashije kuba yakora muri transaction arimo arakora limite yayo, ku buryo buri byose bibasha kuba byagenda neza cyane, buri banki kabasha kubikurikirana. Ari mpamvu muri KYC yacu cyangwa se muri wallet yacu itwemera gukora KYC, buri muntu akabasha kuba yaba azwi bihagije ibyo arimo arakora birimo biragaragara, limit asabwa gukora akayikora neza cyane, akabikoza amafaranga ari muri transaction zigaragara kandi atarengeje urugero. Noneho yanashaka kujya muri ecosystem akabasha guhaha ikintu cyose ashaka, nta mupaka n'umwe urimo, nta limit irimo, kubera ko arimo aragura ikintu muri ecosystem. Ariko wajya gukura muri fiat money ho bigahita biguhuza na banki y'iwanyu na limit bashyizeho kugira ngo barwanye inflation cyangwa se ihungabana ry'ubukungu mu gihugu cyawo. Ntekereza ko guverinoma nta kibazo izagira mu gihe cyose cyose, yewe niyo GCV twarenga tukazamuka tukagera kuri miliyoni, nta kibazo guverinoma izahungabanaho, kubera ko limit zazo zirigenga, ntabwo ari ko atimizaza ngo ibashyiriraho limit kuri buri gihugu. Ngira ngo wenda icyo kirasobanutse ku badukurikira. Impamvu mbikubaza Showam, ngira ngo niba abantu bakunda amakuru tubaha cyangwa tubagezaho, biba bisaba ngo duhore turi update buri munsi no ku bibazo bo ubwabo bagira bate bibaza. Hanyuma ndibuka ko impamvu nkubaza GCV nuko nzi ko abantu benshi bo muri Pi Network n'abataramenya Pi Network umunsi bagiye kubabwira Pi Network bakunda kugaruka kubabwira GCV. Ariko hari n'izindi coin uretse ko tutazitaho cyane nkuko abisobanuye, tuwirinde n'abantu bashobora gukora ubusikama, kireka abantu wenda baba trader niba bakwiye kumenya ibyo bintu bakanabyinjiramo ko cyane abantu bose batazaba trader cyane kabisa. Hanyuma Stella
hari Stellar Wallet, Stellar Network, Stellar Blockchain. Ibi bintu byanze bikunze nifuza ko mu kiganiro cy'ubutaha aribyo tuzaheraho kugira ngo bidusobanuye neza, sibyo? Ariko nyemerera none ahangaha wenda mbere yuko dusoza, mbere yuko tujya gusoza, umbwira aka kantu ndi kwifuza kumenya. Iyo usobanura ibi bintu, hari abantu benshi bibaza ngo uyu mwana ko akiri muto ibi bintu yabikuye hehe, cyane nko kuri aya mafaranga uvuze tuzahabwa, hanyuma udusoreza ikiganiro. Ako kantu kari kunzonga. Ikintu cya mbere no gusoma. Ikintu cya mbere no gusoma, ariko none kugira ngo usome hari background ugomba kubona ufite. Background ngiye kuvuga ntabwo ari y'amashuri nizo, ko nta muntu utarize, n'abantu batagize amahirwe yo kwiga kubyanga byakunda afite kuntu babayeho, afite no kuntu basacinga, bashobora no kuba kurusha research uzi ko atize kandi yakurusha gukurikirana ibintu, ugasanga kurusha amakuru. Ku cyambere kiba ari amakuru. Ibintu bya blockchain nabitangiye murebye muri 2015. Icyo gihe narindi muri secondaire, n'ubundi nigaga mu wa gatanu IPRC Kicukiro. Nge nize bwubatsi construction buriya. Ibyo ngibyo rero nibwo natangiye kugenda mbisoma neza, ariko mbyinjiramo neza muri 2016 ntangira kuvuga nti ubundi blockchain ni ibiki, bitcoin umva abantu bavuga ni ibiki. Ntangira kugenda searching, nkunda gusearching ibintu byose, ndende muri search niyo kamere yanjye, nkunda kwicara mvuga ni igishya ntaramenya cyaje. Nubwo byose nashobora kwibonera ibintu bishya byanga byakunda, ariko iyo uri muri searching ugenda ubona ibintu byinshi cyane utazi, byo waba ubona uba interested ugakomeza ukabikurikirana nyine. Ntangira kugenda mbyiga mbisoma ibintu bya blockchain, ngenda mbyumva ibyo ari byo byose. Nta muntu ugeze unyigisha ngo bifate ngo nyanyica zarangwa nyigishe ngo bigenda gutya ngo bikora gutya n'iki n'iki, ahubwo ngewe natangiye kugenda nihiringa. Uko rero nkurikirana ngewe n'ubundi ibintu by'ikoranabuhanga cyane, nkagenda ndushaho kubikunda kurushaho, kandi nkunda none ubuzima buri privé, nta muntu nyinjira mvangira n'iki byose. Niyo mpamvu iyo utuntu twane twose niba mbonye ahantu harimo umutekano uhagije cyane, aho hantu niho nkoresha, niho nibanda. Ntangira kujya nkoresha ama blockchain yanjye, niho ariho mbika amafaranga, ntangira kugenda ariho mbika nkora mu trading, nkagenda tujya no mu bintu bya mining. Ubura hari izindi mining abantu batajya kunda gukoresha batazi, bazi ko mining ari application gusa, bayaje bakayidownloadinga bakagira iki. Ariko hari ubundi buryo wa mining ukoresha ikintu cyitwa anti-miner machine. Iyo anti-miner machine yo bakoresha wa mining bitcoin n'izindi zigiye zitandukanye, izo coin. Aho ngaho rero izo machine zaragiye ziraduka hano muri abantu bari muri Kenya barazizi, bari badukurikira no muri Uganda no bagiye bazikoresha cyane, bakagufasha. Waba uzi nk'umuntu uyifite wanyawe wizeye, yarukuntu twakoranaga n'abantu bari mu Buhinde, bari muri Aziya, hehe, uwo muntu yaba ari umuntu, cyangwa se bari mu Burayi, yaba ari umuntu mwiza, nta busikama, nta bujura afite, ukajya umwohereza amafaranga akaguha inyungu, akakungukira bite ku madolari nk'ijana, ndazaguha nk'amadolari nka 800 mu gihe kingana wenda nk'amezi nk'ukwezi kumwe cyangwa iminsi 50, akabaza abarwa yakorereza bakoresha icyitwa anti-miner machine. Zo anti-miner machine zabaga zikoreshwa mu bihugu cyane cyane bifite amashanyarazi menshi cyane, cyangwa se ari umuntu ubasha kubona amashanyarazi menshi akabasha kuba yayigura. Machine imwe ntabwo ibikonsoma none cyane, machine imwe cyangwa ebyiri, akakumayiningira rwose amafaranga ukabona raje yarayoje na email yawe ni n'ama wallet yawe, Ethereum cyangwa Bitcoin akaziguha. Ibyo ngibyo nabyo mbyikoza muri 2017 n'umunani, nibyo narindimo mu cyane mugiyemo nabyo. Tukagenda rimwe nawe ukagira ikibazo ugahura n'umujura yakubwiye ngo ni umuntu muzima, baguje nawe yenda yarakoreye yenda nk'abantu nk'icumi cyangwa bangaye bose bafite ubuhamya bwe, hashira iminsi mwese akabatenguha amafaranga akayajyana. Ariko yaragiye hari ukuntu yaba tradingiraga akayabaha yabakayamara kuba menshi mukamuburira irengero. Ibyo ngibyo rero bituma ngenda nsobanukira avuga ati ariko ubundi niba abantu banyiba gute ntakora ubundi buryo, nashaka ubundi buryo mbona amafaranga narinze kuba nakwibwa. Ubwo bituma ngenda mvumbura nshaka n'ubundi bumenye kuri cryptocurrency, kuri blockchain muri rusange, ukuntu umuntu ashobora gucryptinga cyangwa se kubika amakuru ye mu ibanga nta kintu kimwe kimuhungabanyije. Aribwo naje kugenda nzamuka menya n'ibindi byinshi bya bitandukanye kuri cryptocurrency, ngenda menya n'izindi coin rero nziza umuntu ashobora kuba ya mininga uwo munsi nkazikurikirana, zimwe zikansiga, izindi nkagendana nazo nkagenda mbyibikaho. Ariko
ndavuga ahangaha niho ruzingiye, ahangaha niho ngomba kubarizwa ibintu bya construction n'ibindi byose ngomba gushyira ku ruhande. Ko gihe nakoze nzi ko nzaba umu engineer utikoraho, nakoze nzi ko nzatwara indege, ndi umuntu uziga ibintu bya geography nkiga MPG, nagera hejuru ngatangira kwiga aeronautique kugira ngo ntware indege, kubera ko ndavuga nti uko byagenda kose nakoze nkunda indege mvuga ati nzayitwara, ariko ngeze mu ntuze mu ishuri kandi ikintu cyitwa physique n'umubare n'amahamba yes ninjira muri construction birazamuka rero bigeraho ndavuga ni na consider ndayikunda cyane. Twakuze n'undi turi abantu, mama ari umwubatsi afite kampani z'ubwubatsi ku buryo twabonaga ibintu by'ubwubatsi ari sawa cyane. Nubwo n'indege kuvuga ngo nzayitwara nuko navuga byanga byako nagomba kuzayitwara. Twari dufite n'umuntu muri famille wayitwara ku munsi muri pension. Nkavuga ati uko cyayitwara ngeze kuki ntazayitwara, nuko abana nyine bakora biyongoza, ariko kuko ibintu bigenda bihinduka njya kwiga ubwubatsi rero, ariko ntangiye kubona bya cryptocurrency n'ibindi byose blockchain, nsanga ni system nziza cyane ushobora kuba nakunda, nshobora kuba nakwizera, kuko amakuru yawe aba ari ayawe, nta muntu ushobora kukwinjira bitewe n'ukuntu ikomeye. Iyo urebye passphrase baguha, ukabona passkey baguha, ukabona uburyo yinjira muri blockchain narayibonye bwa mbere nyibona nahise nyikunda cyane. Ibyo bituma ngenda nzamuka, iyo background mfite uyu munsi ituma mbasha no gusoma amakuru nkahita nyumva vuba. Urabona nshobora gusoma ibintu undi utabimenyereye yabisoma agatinda kubyumva, ariko njye kuko mpora mbisoma buri munsi nubwo urwo rurimi naba ntarwumva neza nkahita numva icyo bashaze kuvuga, nkamenya naho ikintu kigeze bitewe nuko ari ibintu mporamo. Burya ibintu horamo ugera ukabimenyera. Aya makuru rero mba nsobanura rero nibyo nagiye nsoma n'ubundi. Nawe wagenda ukiciro ugasoma, biba biri ku karubanda, biba biri ku ma website, biba biri n'ahandi hose ugakurikirana tu. Cyambere nuko following gusa kandi ukanagira icyizere. Yes, arakoze cyane musaza. Nibaza ko abadukurikira cyangwa se abashaka kumenya byinshi, ntago dufite gahunda yo guhagarara, dufite byinshi byo kuzagarukaho cyane cyane kandi bitwinjiza mu ikoranabuhanga cyane cyane muri financial. Reka ngushimire wakoze kubw'umusanzu wawe. Twibutsa abantu ko hari byinshi uri gutegura kuri Pilot Rwanda, ariko noneho natwe turimo dutekereza ko mu minsi mike rwose byanze bikunze tuzinjira mu isomo cyangwa mu kwiga, tuzinjira mu bintu byo kwiga no kuhugura no kwifasha kumva neza system yacu uko yubatse no kuntu bayikoresha amafaranga yabo, kuko abantu bibwira ngo bafite amafaranga ngo ntabwo ngo bazabura kubazanirwa kuyarya ngo bayafite, ariko hanuza ko wanirwa kuyarya rwose uyicaranye, wanakwitabaza n'umuntu akanakwiba cyane bijyana kabisa. Ibyo ngibyo rero ni ibintu dukeneye kugenda dufatanya, umuntu wese ikintu ashoboye akagisangiza abandi kugira ngo byose bishobore byagenda neza cyane. Akoze cyane muvandi, Imana igumugisha nawe kuri Pilot Rwanda no kuri Humure TV tuzadugana dukorana hafi na hafi kugira ngo dufashe abantu bose badukurikiye baje kuba byabikurikirana ngo yeshoro. Aha twicaye rero tukaba twicaye kuri Golden Gala, ni ahantu ha fresh, ni ahantu heza cyane, ni ahantu bafite ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Bafite salle nziza y'ubukwe, bafite garden ya fresh, bafite sauna massage, bafite bar resto, bafite piscine, ibikinisho by'abana, ndetse na gym ushobora gukoramo umubiri, ibintu bikagenda bimera fresh sana, umubiri wawe ukamera neza cyane. Bahere hano Kicukiro ku Muyange, aho zitwa Tekira. Uhageze neza ushobora guhamagara nimero 0788 58 99 39. Shema Investment Company ni company uri bwinjiremo ukabona serivisi zigiye zitandukanye bijyanye n'ibyifuzo byawe, ni ku banyamahanga, ni ku banyarwanda cyangwa se n'abanyarwanda bo mu bihugu by'amahanga. Shema Investment Company tugira serivisi zitandukanye, harimo serivisi za banki, serivisi z'irembo, ndetse na serivisi z'ubukode, serivisi zo kugurisha, ndetse na serivisi zo kugura. Ahangaha ni uri buze kugera ukeneye apartment yo gucumbikamo, cyangwa se wowe waba ufite apartment uvuga uti nkeneye abakiriya, uri buze kugana muri Shema Investment Company. Uri buze kubashaka kuri telefoni ikurikira ni 0795 85 46 35, cyangwa se ubandikire kuri nimero ya WhatsApp akamenyetso ko guteranya 33 69 93 53 131. Hanyuma muri Shema Investment Company tuguhe serivisi igendanye n'icyifuzo cyawe. Ku bantu bava mu bihugu by'amahanga baje mu Rwanda gucumbika cyangwa se gusura imiryango, tubaha apartment nziza yo gucumbikamo ndetse n'umuryango wawe. Tubaha ibyumba byiza byo kuruhukiramo, kandi harimo ibitanda bigendanye naho isi iri kwerekeza ndetse bigufasha kuruhuka neza.
si ibyo gusa dutanga, kubera ko mu gihe wowe waba ufite inzu yawe uri mu mahanga ukeneye umuntu uyikodesha, uri buze guhamagara cyangwa se uri buze kutugana muri Shema Investment Company. Wowe ushobora kuba ukeneye iyo gukodesha cyangwa se iyo kugura ndetse n'ibibanza bitandukanye, uri buze kuduhamagara muri Shema Investment Company hanyuma tugufashe. Kutugana muri Shema Investment ni ugutekereza neza, kuko nibyo biri buze kuguha umutekano wizewe ku bikoresho byawe, ku nzu yawe, aho kuruhukira ndetse n'aho umuryango wawe ushobora guturiza.